Ye baba we, mwana we, noneho si ubu. Sha, ni ukuri ibintu noneho ni danger walayi. Si ubu nzino ndatera injugara ko nigenje. Sha, nyine aha, ariko ndibutse nshaka umuntu, nshaka ukuntu nakura niba n'inote y'igihumbi, ariko sinabona. Kompoze mabere ya nyoko, ubu bakompoze gute? Telefone nimero y'Ubugande nawe. Mana y'isi n'ijoro. Nawe uyu munsi kantemberemo ndebe, kuko n'ubundi uyu munsi naraburiwe. Ako nishyika kuri uriya mukoboyi ngiye kureba umusanga bera amanuke turebe, ariko namusanze yo uragira ibyo. Ewe Peter, none se yabaye ufite mutarama yewe, Imana ishimwe kabisa ko wamagusanze. Reka, aho ngo Nshika hasi nta kabisa, nta ntajya kibazo. bava ngo ntayipfa itarungura. Umeze ute se sha? Sha, ndashima Imana. Reka nkubwire, noneho muri iyi minsi narakubiswe na ka kazi kanjye. Ntuzi ko nari mfite akazi keza nkora mani? Byararangiye, byarahagaze mani. Uvuze gukubitwa ngira ngo baragutindaga. Reka, ni ubukene bwa Kigali se urabuyoboye? Ubukene. None se sha, undushije iki se muvandi? Ariko none ahagaze ubundi kamwe. Ariko sha, Ubu aburetse gato, ubucecetse gato, ubundi bajya bavuga ngo ntambwe itunga indi ziribana. None se None se kandi niba warakubiswe, ubu ngewe uragira ngo njye nkumarire iki? None se ko nari nzi, ariko ndabizi neza hano iwawe ntajya. Patrick, ikintu nakurusha ni kimwe cyonyine. Buriya kugira ngo ujye wumva yuko nta kintu wahisha mu Oya, sigaho se kandi utambwira ko nawe nta kintu uzi. Oya, ntabwo njye mba mfite Nyiri si wumva tujya gukundira sha kabisa none. Ibintu kabisa ntabwo Kabisa zana umuntu yitamirire sha. Uyu munsi reka mbanze njye gushaka umuntu ndi butuburire kabisa. Sha, noneho ndariye kabisa. Nabivuze ko ndi busanga hari ikintu afite. Ye baba sha, niko ye. Ndaje. Sha, banguka kabisa, banguka, banguka. Yesu. Koko, oh no. Wabona njye mba nanabitse neza icyo nsaba None ni icyo guhaha. None se ibi ngibi nibyo biryo wari ugiye Wabihingiye se? Kuva ryari wahindutse mani? Shawe, shambabarira. Maze ibyo ugiye guha kabisa ibi ni ikira. Ubu se ubu ngubu ndimo ndarya ibintu nk'ibi ngibi shawe, wowe urambwira ko wari ufite akazi, ngiye maze amezi ayiya. Data nagatangaye, ni ukubonamo suko nguko mu ngo mu Na nyiri ibyondo agiye kunsura. Hey, iwanyu bagutunguye wabaha iki sha? Iwacu? Hey. Si iwacu arabona abyaye. Arararara, yewe pfa kukabaga tukarya ubundi nahera. Oya, nawe kirajya. Kumaye gatoya se. Waguze se? Nta noza ndaku, yewe we, nawe sha, reka mpfe kugatamira ntunze umuntu yajyana. Ega buriya ubuze uko agira bajya bavuga ngo ntambwe iruma indi. None se sha, ubu koko iyo se wikura he ngo umuntu ajye kureberayo ra? Urimo urabona, urumva ugira gutya uvuga mu bise. Nanjye ngiye kugira za Kamuhanda, ajye kurebera Kamuhanda, ariko umuntu yaje icyo akurayo. Nta kundi nyine. Sawa, turi bubonane. Sha, fata pisi. Ya, sawa. Gusa nanjye ariko mu kanya ngiye Giriti yanjye we, nari nkutonze umunsi wose. Sawa sha. Ikigoryi Sawa. gusa. Kabisa. Sha, bye. Sawa. Sha, nk'iyakansigira sha. Sha, munsi reka njye kureba umujama wanjye ndebe ko twikorera umuti kabisa. Jama. Salamu. Jama. Iminsi nyine. Umunsi noneho ntakiri bumbeshye, ibyumweru 3 byose. Ibyumweru 3 bivuye hehe? Ese duherukana ryari? Sha. Uraho ariko. Sha, naho uvuye nari Bya bibazo bye, ibyo bisubizo bye nibyo dupfa buri munsi rero. Ariko utwo dusubizo dukoresha. Ufite igitabo ubundi? Ahubwo ibyo tubireke. Ahubwo we tubire. Urabizi ngiyo nje kukureba mba nzanywe n'utuntu dushya gusa. Aha, ahubwo Ino Sha, minsi. Oya, uzi icyivugo cy'umwami bavango yakuye ngo busyete kunoza? Busyete? Eh. Busyete ntabwo muzi. Icyo kintu uri kumbyane n'ubwa Oya nyine, mbwira nyine, bimeze bite? Mva nkubwire rero, urabizi muri ino minsi turi abashomeri, ariko ubushomeri uyu munsi burakize. No, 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 no. Yagurishije ahantu ha miliyoni 15, urumva? Ariko ni idage tugiye twahita tunayamurya, tugahita twikirira nk'ako kanya. Ibyo uvuga ni ukuri se? Yampaye nawe. Ubwo wowe shyiramo agakote cyangwa se agakweto. Oya sha, genda, reka nshyiramo agakote ahubwo. Shyira vuba cyane. Babanza Gira bamfashe. Vuba sha, tugende. Ase buriya gafite n'imifuka ikwiriye ra, twagura n'igikapu, ariko amafaranga yabona. Wabaye ute? Iki? Twigendere rwose. Genda. Ubundi sha, ariko uko byagenda kose tugomba kumubona. Kandi umbwiye yuko Njyewe ndabizi mwa. Basha, nizere ko tugiye kugenda tumukubita imirongo iri bumufate ku buryo ahita aduhereza. Binanze, urumva binanze. Turanamuguriye, turashaka n'uburyo tumubwira ko dufite n'inzu akayigura, ariko akaduha amafaranga. Ubundi icya mbere ni uko tubona amafaranga. Benshi. Hasi ni uko. Buriya. Mbona wifashe ku munwa. Iyi niyo mbimenye. Nawe afite isari isumba isesemi. Wiki n'amafaranga afite. Mubaye nk'ababisika. Ye. None nta n'ukuzi, none n'ibanga ribayeho nako ni nari nifitiye akabuto mu nda. Nsohotse ninjiye nyine, mugiye kuyafata ati ahubwo mbera aha ngaha papa. Ye, mbega agahinda! Urakoze nyine. Ubuse dusize inkuru kimusozi ko? Ahubwo ariko ubundi ubwo nk'umuntu rwakubwiye yuko afite amafaranga uriho, uzajya ubona abantu bacapye bagize gute ngo.